Rasuje bakunzi ba radio na televiziyo ikamba Jean Paul ntagara reka tubanze tusimbukiye hano ya nkuru twigeze kubabwira aho umuntu umwe yatwoherereje yatubwira ati agatsiko barakaraguriye kanga kumva ni agatsiko kanze kumva rwose uyu ni Rusagara ahavuga ati aho yivugiye ati our guy is finished Major General Rusagara hanyuma ati muzuna muri icumu ryari uwo ni Colonel Tom Byabaga umuvandimwe wacu uri mu Rwanda akaba yabitwohereje atubwira ati nyabuneka musongere mutuvuganire natwe mujye mwibuka ko natwe dufite abantu bafunze ntacyo turabavuganira rwose bavandi ntabwo mwese twese turi abanyarwanda umunyarwanda wese urenganye turamuvuganira icyo twanga ni umuntu ushaka kwishyira hejuru akumva ko asumba abandi banyarwanda ariko nka Byabagamba ndatekereza ko ubu ngubu igihe cyose amazemo yamaze kwicuza aravuga ati karakagabo iyo nka biki sasa mu mutwe igihe nagendaniye nako nkarinze nkubita abantu nkuma n'isazi ngo hatagira ukageraho none reba inyiturano kanyituye nta kintu kibi nakoze sinishe umuntu sinatorotse igisirikare sinagize gute none reba ngiye gusazira mu buroko gupfira mu buroko ntirereye abana ntagize FPR uri abagome muri abatindi babiri reba Rusagara yapfushije umugore habe no kumureka ngo ajye no kumushyinga habe no kumureka ngo avugane nayo kuri telefoni ubugome gusa ubugome none ibintu batakorera Rusagara ibintu batakorera Tom Byabagamba bazabikorera wowe wirwo wirukanka inyuma yabo bandimwe rero yakomeje ati ubuse hari aho baguhishe aho wenda bo bazasigara mu buroko abandi barekurwe ngo ni umuvandimwe nyine uri mu Rwanda Kigali wabitwandikiye ati icyo imbwa yanze ishyiraho irebo noneho ngo cya Gifaransa cyahawe agaciro nyako mu gihugu no mu mashuri ubwo ni umuvandimwe nyine ukomeza ati nonese inkoni twakubiswe kwitwa ba Jean Claude anyibukije Jean Claude ati inkoni twakubiswe kwitwa ba Jean Claude murazibagiwe ba Jean Paul ntabari bakibaho ni ba Jean Claude ati none subu za inefacte za so za chipu za anyway za ati n'ibindi tutavuze by'icyongereza twari twarigishijwe birajya he ati se umubano w'ubwongereza birarangiye none se izi karese zihanda tugenda tubona gufungura abantu igifaransa FDLR n'ibimenyetso by'uko ingoma irangiye mwitegure Rwanda rushya amfite urumva ko abanyarwanda biteguye iki Rwanda rushya urakoze cyane rwose muvandi soreje ku kantu keza cyane ati mwitegure Rwanda rushya narasoza ariko aha uyu muvandi mwarakurikira ati mushiki wabo azisangira bavantara ubu dukeneye abantu nka Rwigara Diane muri Franco nyine Rwigara yagiye Diane tisi yatuzegereje agatsiko igihe gito yarangije arigendera ahantu yagiye rwose nyamara uriya muryango wahuye n'ingorane zikomeye Rwigara Adia papa wabo arapfuye umukobwa we araje turamubonye abantu yakoranaga nabo barishwe nawe baramuhungiza muteye ubwoba umudamu umukobwa ubu yarabuze burundu anko wabo Rwiga ntuza Beni rutabana nawe kwa heri abavandimwe be na mama we barafunze nyamara bari abantu bahuye n'ingorane inzu ibiki byose inganda baratwaye FPR niba hari abantu bazayihagama umunsi yavuye uyu muryango wa Rwigara uyu muryango wa Rwigara uzabahagama hakaza rero uyu mugore ngo ni nawe washatse ariya amafaranga ya francophonie ngo barimo kubeshya ngo bagiye kuzamura igifaransa turaje tubireho mu kanya bya tekinike zo kubeshya mwibuka amagambo uyu mugore yavuze kuri bya eka nkubwire mushiki wabo cyangwa mushiki wazo cyangwa mushiki usimbizi ibyo wikora byose
ntago tuzigera tukubabarira ibintu wakoreye Diane n'abandi bose, ntago tuzabikubabarira kubera ubutindi bwawe. Ubwo rero wamaze gukora biriya baguhemba kujya muri Francophone ugira ngo turabyibagiwe, ntago twabyibagiwe, ntago twabyibagiwe. Uramwibuka kumwita sorcieri, umunyamakuru umuzungu akaba ari ugucyaha akakubwira ati koko nuko wise umugore mugenzi wawe urimo guharanira impinduka ukamwita sorcieri, koko nuko umukalifiya? Ibyo murabyibuka mwese, bibaye ejo bundi sibyo? Ariko uyu mugore ubu uyu munsi arimo gukorera FPR ari ku ibere, uzijyanire nayo agende rwose uyiherekeze, uyibwire uti bye bye cyangwa ugumane nabo ukomeze ubakarese nk'uko wakaresaga amakoro. Twebwe izo karese ntabwo zizadufata ziraduhanda. Kwarabamenye amenye uko mutekereza nkurikije ibintu wavuze kuri Diane, akurikiza ibintu byavuzwe kuri Kizito na Mitari, muzijyanire na gatsiko ndababwiza ukuri. Bose inama nakugira, uzigumira mu Bufaransa igihe ibintu bizaba bihindutse, uzigumireyo wisabire ubuhungiro. Hey, kandi nabwo tuzaguteraho tuze kuvuga ko utagukwiriye igihe kizabihinduka. Ubwo ndakuburiye ntugire ngo ibintu ntugire ngo ibintu ntibizahinduka, banza urebe ucishemo amaso urebe abitwa abaminisitiri baraho mu Bufaransa, abajenerali baraho mu Bufaransa, abakoloneli baraho mu Bufaransa, bari bafite ubutegetsi nabo batazi ko bizahinduka. Nawe rero umuntu wize mushiki wawe ndakuburiye aho mu Bufaransa utangire wiyegereze aba immigration, babwire uti bonjour, uti mvugana na makoro, batangire bakwimenyereza ko ibintu bigiye guhinduka, uzabe wigumiye aho ngaho. Nuza tuzakubaza ibyo wakoze, ugomba kubisubiza. Nta kundi buri munyarwanda wese agomba kuzagera imbere, ndavuga umushinjwa azagera imbere y'ubutabera. Nta byo kurangura umututsi, nta byo kureba ngo umuhutu, nta byo kureba abantu bumva ko bafite perimi yo kwica ngo kuko ari abahutu, ari abasajya, ari abaki. Ntayo. Ubuzima bw'umunyarwanda burahenze kuva kera kandi. Ubuzima bw'umunyarwanda burahenze, uwamenye amaraso y'umunyarwanda uwo ari wese, ubungubu hiyongereho n'abanyamahanga, agomba kuzafacinga ubutabera. Twebwe ntitwica ariko agomba kuzabibazwa ko bimeze. Razima agomba kuzabibazwa. Rero Diane n'abandi mwihangane, n'abarusagara mwihangane. Evangeliste, umwanya ni wawe. Jean Paul, nakoze kunsubiza ijambo. Muri uru ruhuri rw'izi ngorane zose uciyemo, ababwirwa kwirinda abantu basasa migozi baba RPF ni bano banyakanyarwanda na nyirikanyarwanda bakeneye gakondo nziza, birinda tubabwira ko turi ku kirengarenga, bagomba kwirinda mu buryo bwose bushoboka, bakajije umutsi iminsi myinshi, birinde kuko turabona nk'uyu nguyu uyu mushiki wa RPF uyu Noza, uyu Louisa, ko ibyo yategateze byose biri kugenda bihomboka. Urabona yaririye ku mugayo, yashaka ko na Diane arira ku mugayo. Diane yanze kurira ku mugayo, ntabwo Diane yari kwicirwa se areba bamuhonza, areba bamukubise ikinyonda, areba noneho ngo ajye kubwira FPR ati murakoze. Mushiki wabo RPF yarabikoze, arira ku mugayo ko ibyo bitutsi yamutukaga, yagira ngo nawe ajye mu njyana nk'iyiwe, ariko umwana w'umukobwa yaranze ahita aba uwo ari we, yanga kugira yanga kuramya ingoma ngome, nabo yakomeje ari gukarisanya n'uriya makuru, nabo biramuhombokanye. Narindiye mu gihe gikwiriye, bazabavuzi yabahanda avuga ngo gusa bazapfa rwiza bazihangane. Gusa ikindi nanone, ikindi bano bantu bari kwifatira itungo y'imbwa, bari kwirira imbwa. Gusa ikiriho nuko mbona batanze RPF nayo uwo mushinga irawufite, ahubwo ndabona bayitanze umushi. Niyo mpamvu ubona iri kubahiga bukware, kuko umushinga ufite wo kugabura abantu imbwa n'ibindi bisimba n'inyama z'abantu. Niyo mpamvu yatumije yavuze ko ngo abantu batagomba gucuruza inyama zitamaze itungo zigomba kuba zimaze amasaha 24 muri konjirateri.
kugira ngo niba bashyizemo imbwa amasaha 28 ntiwamenya iyo nyama iyo ari yo, niba ari inyama y'umuntu ntiwamenya iyo ari yo, niba ari inyama y'ikicende bakwiye hano bari kurwanya za Kongo aho handi hose ubizamenya iyo ari yo uzayiga. None ikaba ibonye yuko abo bahungu bayitanze umushi ariko nishaka umushikazi ireke kurenganya abantu, abantu bari kwirwanaho, bari kwirwanaho. Sinzi umuntu wigeze avuga yuko iyo ibintu bikomeye uri umuntu ufite imbaraga, uri umugabo ufite imbaraga, uri umusore, niba uri umumama ugifite imbaraga, umukobwa ugomba kwirwanaho mu buryo bwose bushoboka, ntupfe inzara ureba wenda nk'umukecuru umwe utagifite akabaraga nta kundi arahondomera, ariko umuntu ugifite imbaraga yirwanaho nyine iminsi akareba ko yakirenze iminsi mibi. Nibyo izo nsoresore turi kubona ziri gucucura igihugu, baragicucu wajya ubica mu mayange werekana aho batobora amazu, cya gihugu kirimo ubwandi bw'indengakamere. Hari umuntu nzi yarahambiriye arataha rwose, afata ibintu ngo arataha, arangije agenda afata inzu i Kigali ahita abisigamo ibintu byose ngo ahita ajya mu cyaro, sinzi ngo uko yari agiyemo n'umudamu we baragenda, yaragarutse asanga nta n'ikigo kiri mu nzu, inzu bayicucuye, abo bacucura ntagarukiye no gucucura, ni abo barembetsi, ni abo birondo, kurupiyefu ntikiba, na bwa bundi yabajyaga ibanagira ati mugende mudushakire amakuru biraho bimwe byabo nta kibaha, niyo mpamvu bari kwirwanaho. Izo zose ni ingorane zugarije Kanyarwanda na Nyikanyarwanda, bakeneye gakondo nziza, bakwiye kwirinda mu buryo bwose kugira ngo babone u Rwanda rwiza ruje. Nibakaze umutsi mu gihe gikwiriye, na hano bigeze, muri ibyo byavuze ngo aho tugeze ni heza, kubera ko ntawari uzi umwijito w'ikinonko RPF kuko byagera ahangaha iri kuvuza iy'abandi. Ni umwijima nyine, ni umwijima uba utangiye kuba warigize umucyo, ariko bikanga bikayibana isupu. Gusa ingorane zirahari muri Kanyarwanda na Nyikanyarwanda, ariko aho ingorane ziri niho hava ibisubizo, aho ingorane ziri hava ibisubizo. Niyo mpamvu ku muntu ubona ibyo byose agomba kugira gutekereza cyane, akamenya uburyo agomba kurwanya intambara nziza, agomba kwirinda ingorane zose zagiye zihitana. Kandi turi kubibona yuko dufite impamvu yo guhagarara kuna kubera ko gakondo yacu ari ntakinishwa, abagiye bayiciraho uko bishakiye, bagafata abagakondo bakabagira yifundiza ibivuzo. Nabo banyamvuga turi kubona ukuntu bari kwishyura ibishyura amaraso y'abantu baritaguye, ari abanyamvuga baritaguye, baritaguye abafite fayita b'abanyamvuga. Nk'uko muri iki gihe turimo duhagaze, hari abari kugenda bari aho ugasanga kurwanya RPF barabihagaritse, ahubwo bari kwibasira wa muntu uvuga ati kugira ngo duce inzigo nk'uko Nyamirwa yabivuze, hakeneye kutimika izi irondakarere by'amoko, ubusahiranda, umuntu akaba ari mu bintu ari gusaba, ari mu masaziro ye, mbese ari gutubura, ari muri sikoro nka ya yindi imwe bajyaga bavuga ba bantu babaringara kabuhariwe, bamwe babaga bibereyemo. Ibyo byose twarabibonye ubwo bano bantu bagiye bitwaga ariko ngo bari guharanira impinduka ngo bajye mu gihugu cyabo bari barabigishijwe, ahubwo bari uruhinga barashyizwe kuri gahunda yo kugitagura bene bagenzi babo. None nibishyure Kanyamvumba rwose ntabwo namugirira, Nyamvumba niwe wishe dogiteri Bayingana kandi yari nk'umwana we, uwo niwe yatangiriyeho kuko noneho abo yaritaguye nyuma ye ntabwo wajya guhabwira jenerali Kagame, ntabwo yagwirira jenerali utaramukoreye, wanyweye amaraso bimwe bikwiriye. Nyamvumba niwe wishe n'abahutu benshi cyane muri mu Ruhengeri, ngo akajya batwika ngo bakabashyiramo ibitunguru, niko numvise abantu batanga mote mu wanyaje ngo akabashyiramo ngo ibitunguru ngo kugira ngo batanuka, niko nabyumvise. Donc biramutse ari ukuri bagombye kuba arimo yishyura Nyamvumba habura mwanya wahita amajoro yahawe muri 2013
nibwo cyaki ingoma ya cyorezo yari itangiye kugira abanzi benshi ubundi yari ajeje kurwanya intambara mbese nk'umuntu wizewe nk'umuntu wakoze akagororerwa aho yagororewe hose yagiye anyura muri diparitema zitandukanye yari agarutse noneho ngo akomeze ya nzira nk'uko bajyaga barimba ngo komeza inzira watangiye ngo mbese abazimu abo abazimu wacishijeho mu bakomeje kukwambika izo nyongo ubwo bucabari nawe cyagihe aza muri tamajoro kuko icyo gihe ngo baranamurahije cyorezo ngo yagiye kuba yafite umuryango munini ubwo abantu bafite umuryango munini pe niyo mpamvu ubona bahise bamumena asaba kugira ngo babanze barangize umuryango we harimo abantu bafite umuryango munini muri PF none icyo gihe ngo baramurahije muri yagira ubwo barambwira ati urabona abantu bose ndi kujya nshyira mu myanya barangambanira icyo gihe avugaga Kayumba avuga n'uriya Kayonga ngo Kayonga nawe bari bamukuye bavuga ngo yatinze kuza ngo cyoreza amutanga ahantu mu nama aravuga ati wateguraga kudeta navuga ati rero ngiye kuguha uyu mwanya uzakomeza ibinyamibwa muri bwa bugome bwawe ahubwo biba ikintu cyatangaje PF babonye bahibahiye amuhindutse ariko nawe kumuhinduka ni uko yari abonye Uganda acanye ukubiri nayo kandi azi neza yuko uriya afite imiryango minini kandi inisanga mu Buganda aravuga ibyo bazabakoresha banyice ahitamo ndetse ko ni bya bindi nyine baba basangiye amaraso nyine badasangira basangiye baba basangiye amaraso amata bikanga gusa ibyo byose kanyarwanda ni kanyarwanda mukeneye gakondo nziza akwiye kugira gute akwiye kubigosora aga nkuko yakajije umutsi iki gihe cyose nka Diane rwose wamuvuzeho kandi uriya mukobwa rwose niyubahwe guceceka kwe nta wabimunengera aho kugira ngo uvuge ibidakwiriye waceceka uriya baravuga ngo n'ikigo iyo gicecetse kugira ngo ntiti yaho ngaho kumbe ati cyabiri hanze ariko igihe ubona yuko kugira ngo uvuge ibyo ababisha bashaka fazari wakicecekera kwituriza kuko uriya mukobwa yarwaye intambara nziza mu gihe gikwiriye ari no mu bantu buriya rwose acecetse ahari nicyo kibazo nibaza acecetse ahari uramuheruka uheruka kumuca iryera bari abantu batera ubwo barega uriya mwaka bamumaranye hariya nta kibi kibaho baraguriya batamukoreye wega buriya nka bariya ababyeyi n'uriya mama we buriya hari ibintu batavuga ari ibintu umubyeyi atavuga ati nakoreye ibi n'ibi aba yumva mbese buriya hari ibintu atavuga neza ubwo yajya ntabwo yaba nka nyense wagiye akavuga ukuntu bagiye bakamwinjira muri sexy ye bakamukora ibyo bashoboka nabo ntabwo bajya kubivuga bariya ni babandi bavanga inkunga imfura ishenja gishira barihangana niwo n'abacecetse kuriya PF baba mbese baricecekera ko hari ibintu uvuga ugasanga n'ubundi nyuma wakora n'akantu gato abantu agahita avuga ati wowe ati n'ubundi ni bya bindi watubwiye yuko wabaye uko nguko ati ibisigisigi ariko iyo wicecekeye hagiye igikomere mu gihe gikwiriye ukiri igikomere kongera ukambara umudende ariko buriya niyo iyo yari ikibazo ushaka kuvuga cyakubayeho wakora nka buriya bavuga ko ukora n'ukosa igato wakora nk'akamisiteke abantu bakavuga ati ah n'ubundi ni wa wundi n'ubundi ni za ntuza yatubwiye zamubayeho niyo niyo mbuto yabibwemo niyo mpamvu tubonye ibingibi ibi bibaye nanzura abanyarwanda nababwira turi kuri cya gihe kimwe cyagenywe cy'uko umuntu agomba guhagarara agahagarara akamenya icyo akwiriye akamenya icyo akwiriye kuko ntabwo nibaza ko muri iki gihe ari bwo umuntu waba wabaye ku gacinzo waba wabaye ku ngoyi ya RPF wabaye muri iya mayira abiri ya RPF ibabwira ati igifaransa ni cipu icyongereza nicyo kimeze uku akaba bongera bamugarura bati icyongereza nta kigenda ati ni babandi batugira uku nguku bakongera bakatugira uku uwo muntu wese uzi igikwiriye azi icyo akwiriye agomba guhagarara akavuga ati no wimvangira nzi icyo nkwiriye nzi icyo nkeneye gakondo yanjye ninyibona izangeza ku kindi ntafite abafite gakondo igihe udafite gakondo ese waba udafite gakondo ukabona icyongereza wakibona se udafite gakondo kikakumara iki waba igifaransa udafite gakondo kikakumara iki ntacyo ushobora kubona
Murakoze Jean Paul, numva ari aho na Soles. Murakoze cyane, turagushimiye Evangeliste rwose, uzi ibintu byiza byinshi. Louise mushiki wabo hakanwa ibishaho bya Ndasingwa Randu Waridi musaza we ubu ni subyo TV Radio TV. Yes, byo ni ukuri rwose. Louise ni inshinzi y'igishubaziko mureke umunsi yashinyitse uriya bwinyo ntazongera gutuka abadamu n'abakobwa bahuje imimerere. Wara. Uwo ni isubyo Radio TV.